Umurenge wa Ndoba ni umwe mu mirenge 35 igize umujyi wa Kigali, ikaba umwe mu mirenge 15 igize akarere ka Gasabo, ukaba ari umurenge uri ku buso bungana n'ibirometero kare 46 n'ibice 7, ukagirwa n'utugari 7 ndetse n'imidugudu 46. Utwo tugari 7 tukaba aritwo akagari ka Butare, kagari ka Gasanze, Gasura, Gatunga, Muremure, Shanashango. Ni utugari turi ku buso bungana n'ibirometero kare 46 n'ibice 7 nkuko nari maze kubivuga. Hanyuma ukaba ari umurenge ukora ku mirenge ya Jabana, Kinyinya, Bumbogo na Rutunga yo mu karere ka Gasabo, ndetse uyu murenge wa Nduba ukaba ukora no ku karere ka Rulindo ko mu ntara y'Amajyaruguru, kubera ko uhana imbibi n'imirenge ya Ntarabana na Masoro. Murare Mpabwa n'amaguru, umukozi w'umujyi wa Kigali ushinzwe ishyirwa mu bikorwa ry'igishushanyo mbonera ndetse n'ishoramari, muri aka kanya agiye kudusobanurira birambuye ibiteganijwe ku gishushanyo mbonera cy'umujyi wa Kigali mu murenge wa Nduba. Arahera mu kagari ka Gasanze. Akagari ka Gasanze, kamwe mu tugari tugize umurenge wa Nduba, gafite imidugudu 7, ariyo umudugudu wa Gataraga, Kagarama, Nyabitare, Nyakabungo, Uruhetse ndetse na Nyarubande. Ikaba ari imidugudu ifitemo imidugudu yagenewe guturwamo ndetse n'ahakomye hagomba gukorerwa ibikorwa by'ubuhinzi n'ubworozi, gutera amashyamba hagamijwe kubungabunga urusobe rw'ibinyabuzima. Hari ahagenewe guturwa hagaragara mu gice cya R1A, hari mu mudugudu, ni igice gito cyane cy'umudugudu Uruhetse ndetse na Nyabitare. Hakaba n'igice kigaragara muri R1B agomba guturwa mu buryo bw'imidugudu, hagaragara mu midugudu ya Nyakabungo, Gatagara ndetse na Kagarama. Naho muri iyi midugudu 7 yose, Nyarubande, Kagarama, Uruhetse, Nyabitare, Nyakabungo ndetse na Gatagara igize akagari ka Gasanze, hakaba hanagaragaramo igice cyagenewe ubuhinzi n'ubworozi. Aho bishatse kuvuga yuko mu midugudu imwe nk'umudugudu wa Nyarubande, ari imidugudu iba itwarwa hose n'ibikorwa by'ubuhinzi n'ubworozi. Akagari ka Gatunga ko muri uyu murenge wa Nduba, imidugudu myinshi kagize izaturwamo igice kimwe, ahandi hakorerwa ubuhinzi n'ubworozi kandi bukozwe ku buryo bwa kijyambere. Merare Mpabwa n'amaguru. Hari n'akagari ka Gatunga, umurenge wa Nduba ufite n'akagari ka Gatunga gafite imidugudu 7, ariwo imidugudu ya Gasharo, Amataba, umudugudu wa Burungero, Karama, Nyange Rebero ndetse n'umudugudu w'Uruyange. Ikaba nawe hagaragaramo igice cyagenewe guturwa mu buryo
bwo gutura mu cyaro gutura mu midugudu icyo gice kikaba kigenda kigaragara hirya no hino mu midugudu y'amataba agasharu rebero na nyange naho ibindi bice by'imidugudu y'amataba agasharu rebero na nyange ikaba yaragenewe ubuhinzi n'ubworozi kimwe n'imidugu n'igice cy'umudugudu wose wa Karama Burungero Uruyange Nyarubande ndetse n'ibice by'imidugudu narimaze kuvuga hejuru iki gice cyagenewe ubuhinzi n'ubworozi kikaba ari kimwe mu bice biteganywa n'igishushanyo mbonera cy'umujyi wa Kigali hagamijwe kongera umusaruro ukomoka ku buhinzi n'ubworozi umurenge wa Nduba kandi ufite n'akagari ka Muremure gafite imidugudu itanu ariyo Gatobotobo Kibungo Umusezero Taba ndetse na Nyawuroro muri Gatobotobo na Musezero hagaragaramo igice cyo muri R1B cyagenewe guturwamo mu buryo bw'imidugudu naho muri Gatobotobo ndetse na Musezero nanone hakagaragaramo ikindi gice cyagenewe ubuhinzi n'ubworozi bityo umidugudu yataba umudugudu wa Kibungo igice kinini nacyo kikaba kihariwe n'igice cya kimoteri kiherereye mu murenge wa Nduba hanyuma umudugudu wa Nyaburoro wo ukaba ari umudugudu wagenewe ubuhinzi n'ubworozi Imidugudu itandatu igize akagari ka Butare hazubakwamo imidugudu mu masite yagiye atunganywa ahandi hakorerwa ubuhinzi n'ubworozi ku buryo bwa kijyambere. Ibi kandi binagaragara mu kagari ka Shango nako ko muri uyu murenge wa Nduba. Umurenge wa Nduba kandi ufite n'akagari ka Butare gafite imidugudu itandatu harimo umudugudu wa Kanani, Kidahe, Kigabiro, Nyamurambi, Nyarubuye ndetse na Nyora. Muri iyi midugudu uko ari itandatu yose ikaba hari site zagiye ziteganywa zo kubakwa mu buryo bw'imidugudu hanyuma ikindi gice nacyo kigakorerwaho ubuhinzi n'ubworozi akagari ka Shango kamwe muri iyi midugudu muri iyi tugari tugeze umurenge wa Nduba nako gafite imidugudu munani ariyo umudugudu w'akazi Kaduha Kamuhoza umudugudu wa Mirambi munini umudugudu wa Ndanyoye Nyamigina ndetse n'umudugudu wa Rugarama muri aka kagari ka Shango site z'imidugudu mu buryo bwo guturamo mu cyaro zikaba zigaragara mu mudugudu wa Kamuhoza Rugarama munini Nyamigina ndetse na Mirambi ibindi bice by'iyi midugudu nabyo bigakoreshwa ubuhinzi n'ubworozi no kuvuga ngo haba hari igice kigenwa n'igishushanyo mbonera mu buryo bwo guturamo bw'icyaro aribwo bwo mu mudugudu uvuga ngo aho hantu haba haragenewe kubakwa hanyuma ikindi gice kikagenwa ubuhinzi n'ubworozi mu buryo
bwo guhuza ubutaka hagamijwe kongera umusaruro ukomoka ku buhinzi n'ubworozi. Hanyuma imidugudu y'akazi Ndanyoye na Kaduha yose ikaba igaragaramo igice cyagenewe ubuhinzi n'ubworozi. Hanyuma ibice biri hejuru cyangwa se ubutaka buherereye ahantu hari ubuhaname burengeje 30%, hakaba ari ahantu hakomye hagenewe guterwa amashyamba. Akagari ka Gasura ko gafite imidugudu 7, ariyo imidugudu ya Gacyamo, umudugudu wa Gashinya, Gikombe, Kazi, Kigufi, Nyirakibehe n'umudugudu w'Uruhahiro. Igice cyagenewe guturwa cyangwa se igice kigenwamo site z'imidugudu, hari igice kigaragara mu mudugudu wa Gacyamo, Uruhahiro ndetse na Gashinya. Hanyuma ibice by'imidugudu bindi bitari mu gice cyagenewe guturwa bikaba ari ibice byagenewe ubuhinzi n'ubworozi, hakiyongeraho n'imidugudu ya Gikombe, umudugudu wa Kazi, umudugudu wa Kigufi ndetse n'umudugudu wa Nyirakibehe. Iyi midugudu ikaba yaragenewe ubuhinzi n'ubworozi. Akagari Kasha ari nako kagari kari mu gice cy'amajyaruguru y'umurenge, bavuga ngo gahita gafa gahana imbibi n'imirenge yo mu karere ka Rulindo. Aka kagari Kasha gafite imidugudu 6, ariyo umudugudu wa Bikumba, umudugudu wa Gakizi, Gatare, Kamuyange, Kigarama ndetse na Ngara. Hanyuma igice cyagenewe guturwamo cyangwa se igice kirimo site z'imidugudu kikaba kigaragara mu midugudu 3, ariyo umudugudu wa Ngara, Kamuyange na Gakizi. Bityo nanone mu midugudu nuvuga ngo muri iyi midugudu 3 igice kimwe kiba cyaragenewe kubakwamo cyangwa se gutunganywa kabamo site midugudu, hanyuma ikindi gice kigakorerwamo ubuhinzi n'ubworozi. Ariko hakaniyongeraho yuko mu mudugudu wa Gatare, mu mudugudu wa Bikumba, mu mudugudu wa Kigarama n'umudugudu wa Ngara byose byo ari imidugudu yagenewe ubuhinzi n'ubworozi, ndetse hafite ubuhaname burengeje 30%, aho akaba ari ahantu agomba kubungwabungwa hagaterwa amashyamba mu buryo bwo kurengera ibidukikije. Rero wifuza kumenya birambuye igiteganyijwe ku butaka bwawe cyangwa ubwo wifuza kugura cyangwa kugira icyo ukoreraho, ushobora kubona amakuru kuri telefoni igendanwa ukoresheje umurongo wa MTN. Ujya handikirwa ubutumwa bugufi ukandika inyuguti UPI, ugasiga kanya ukandika nimero z'ikibanza, hanyuma ukohereza kuri 12222, maze ugahabwa amakuru arambuye igiteganyijwe kuri icyo kibanza. Ushobora kandi no kubona ayo makuru kuri internet kuri www.masterplan2013.kigalicity.gov.rw.